Namuritse iki ni buku tu ubwo buku wanu irahari ni buku tu gitabo cya kabiri urumva ni ya international class for intellectuals yagomba kuba kaminuza ibitabo ni je wabyiyandikiraga kuhera ku cyambere ndebye nsuzumye abanyarwanda amasomo bakeneye kugira ngo bavemo abahanga bazavemo ibihangange ku isi ya rurema nashobe kwandika ibitabo 200 ibyo byose rero birahabaye turaje tubisobane iyi niyo yatangiye ari book 1 birumvikana igitabo cyambere book 1 cyashoboye kufasha abantu benshi barakizi cyatangaga amasomo yose kugira ngo umuntu ashobore gukora n'icya leta azatsinda azaba umuhanga haba mu nzego zitandukanye n'utazi gusoma no kwandika nuwize kaminuza iki nicyo gitabo cyabigisha kandi kizahora kibigisha noneho urumva Made in Rwanda ni gutyo tushaka yo mu bitabo none iki ni Mr. Barafinda the verbs bwana Barafinda inshinga urumva cyanditswe ku itariki 14 z'ukwa 2025 urumva njye umusaza kuva kera narandikaga abajyaho bakabaza Barafinda ni muntu ki yakoze ibiki ibi ni bimwe mu byo nakoze babimenye usibye no kubimenya banabimenyere nuburyohe nduburyohe bwabo ndu mutungo w'abanyarwanda ndu mutungo w'abanya East Africa ndu mutungo w'abisi Africa USA 2 leta zunze umwe za Africa birumveka no gusemura nagiye nsemuramo na buri jambo risa nkaho ryazananira abanyarwanda inkubu epilepsy ni gicuri ibi byose rero honestness birumvikana umuhati ibyo no byose nagiye mbishira ahabona kugira ngo abantu bashobore kubishingira kuko twavuze ko ari kinshinga amategeko agenga inshinga utangira usobanura inshinga niki ukajya kumoko abiri y'amategeko shingiro y'ishinga none ukajya gusobanura kuri buri ruge buri bwoko bw'inshinga utanga ingero urumva ni muri rwego yurangize amategeko agenga inshinga hano urumva igira ibitse bitane inshinga zikurikiza amategeko zigira ibitse bibiri izidakurikiza amategeko nk'abategetsi b'igitugu nazo zigira ibitse bitatu inshinga muri make igira ibitse bitanu ibyo byose ndaje nzani kosora nka mwarimu mpuzamahanga birumvikana natangiriye ku nshinga conjugation of regular verbs first and irregular verbs and its prefixed natangira n'inshinga zubahiriza amategeko n'utubanziriza bazambo twazo infinitive n'inshinga iri mu mbundo present continuous tense niyo dimwe bayita present progressive cyaba kayita present participle cyaba kayita gerund igira amategeko ikurikiza hano hose muri mu Rwanda East Africa n'isi yose na hamwe nasanze ibi bintu bigisha abantu ubwo wavuga ute ngo abana bazavama ari abahanga ngenze kuhanga abahanga batahanzweho bazabe abahanga nka Barafinda Sekibo Fred bazabe ibihangange by'u Rwanda rubaye umurwa mukuru wa Afrika na Afrika ibe umurwa mukuru w'isi hanyuma ntituzakenera abasemuzi na rimwe mu mateka iyo niyo Made in Rwanda tuzanye igiba mu mutwe aho gutekinika ibya Made in Rwanda kandi ari munsi ya zero no hano past tense yitwa new pattern ikongera ikitwa new present tense nayo igira amategeko ibyigenderaho nabyo mba naragiye mbishira hano ibyitonderwa hasi no na past tense cyangwa kayita previous pattern cyangwa habitual tense ibi byose izi n'inshinga urana twatangiye kuri number 1 inshinga tugenda tumanuka zakuzurizana tugataho akarongo ijana bijye bisobanuka neza 200 kugira ngo abantu ibi bitababo nigisho urumva 300 iri hano birumvikana 400 ngiyi ugakomeza ugenda ubyerekana neza kugira ngo nabaziga hano ni 1600 inshinga 1600 batazajya bavuga ngo Barafinda yari muntu ki natinze mu ruganda niga
kandi kwiga no kwigana niganya abahanga nze mpetse bikapu by'ibisubizo ntabwo ngenze mpetse amasasu n'ibisasu byamara abanyarwanda cyangwa abanya East Africa birumve ya cyango mpetse bibazo nge mpetse bisubizo abafite bibazo bazajya babimbaza nge mbahe ibisubizo mbasangiza ibisubizo birumvekana nimba ziri azari 1600 birumve ahano ni 2600 birumvekana inshinga nivuye muzi ni muzingo ndabikora mu buryo butangaje kandi buhambaye kandi buhebuje birumvikana umunyapolitike mwiza ni hano ni inshinga tugeze ku 3300 3300 verbs kandi nagenze itondagura mu bihe zivugira mu kandi bikurikirana yuvuye ubivuge muri iki gihe hakurikiraho iki gihe hagakurikiraho iki hagakurikiraho iki ntabwo ari ugusimbuka ukavuga iki ukavugira mu kiri ya a nabipanze neza mu buryo busobanutse kandi buza bwimbonera myigishirize ku isi ya rurema hano ni 3700 tugezeho birumvikana iki gitabo mpora mbabwira ko twetuze nk'abasaza b'abanyapolitike beza bakataraboneka urumva ni 4000 top bifunze byinshinga urumva ko ndi hafi kugitobora bitewe zo zirahari ariko kuzishiramo ariko muri mashini zirahariza hano ntabwo yari ngo urumva rero nkanje umunyapolitike mwiza nicyo cyanzanye urumva ibitabo ibizini sample ni ingero ntewe Book of Faithfulness ni igitabo cy'umurava cy'abanyamurava cyereka abantu uko bagomba kwiga kuko ni ukunda kwiga nawe bizagukunda ni wanga kwiga nawe bizakwanga nubana n'abanyabwenge uzaba umunyabwenge nubana n'abaswa uzaba umuswa nubana n'abicanyi uzaba umwicanyi nubana n'abajuru uzaba umujuru nubu umugizi wa nabi ukabana n'abakristo ushobora kuzabahindura abagizi banabi ndakwiyama ndakwiyama hanyuma twese hamwe nk'amenyo ya ruguru nayo hasi abize n'abatarize bashonje bahishiwe nuze kubereka the trade theory yes the trade circle theory no mbereke isomo ryerekiranye n'ubucuruzi ubucuruzi ntabwo abantu bazi cyari cyo kohereza no gutumiza ibintu kandi wohereza wo umaze kwihaza imbere mu gihugu home trade and international trade import and export byose bibalansinga neza byaba karusho export zikaba nyinshi importation ukazigabanyo byagabanyuka kubera abana abaturage ari abahanga bavumbura bitandukanyije no kuvumbukana bagenzi babo icyo nicyo kizazamura ubukungu none turwanye inflation urumva ivuye kuri inflation ujya kuri recession No kamanuka kuri depression economic depression yigeze guteraho Washington DC urumva mu 1933 ibyo bibazo byabayeho ubukungu bw'isi buragwa niho nicyo giye tugiye kujyamo abantu bagiye abakire bagiye gukena abara abakene bagiye kuzamuka nabo baganga huke bakire kandi mbaye mbaburiye ndi umusaza w'umunyapolitiki umuhanuzi w'ukuri nono nje mbakure hano mba muri economic depression mbajyane muri recovery mbagangahurire u Rwanda ubukungu bw'abanyarwanda imari shingiro izamuke bavumbure noneho inflation tuyirwanye birumvikana niyo mpamvu hari ni cyemezo cy'abaruda hano noneho ndagira ngo gatoya turebe kuri inflation kuri ubu ngubu mu Rwanda niba umuntu yarafite amafaranga 1000 ashobora kurya ibishyimbo afite nk'umuryango wenda ukenera kurya ibiro 3 yashobora kubihahisha 1000 bikemera ubu ngubu 1000 ntago kiri kuvamo icyo kimwe iyo inflation ubundi guturuka he ahubwo mbere yuko nsobanura iyo inflation turuka he harimo ubwoko bwa inflation bita galloping inflation itakaza agaciro kamafaranga nibihahwa utabisize nizamuka ry'ibiciro
hato na hato kandi mu buryo bwihuse ukagira ngo ni demokarasi yihuta kandi ahubwo ari kandamiza ry'imonogozo n'ubukungu munsi ya zero birumvikana hahandi naberetse muri economic depression ubukungu bwaguye hasi mu gikombe kandi abandi bakabesha ngo ubukungu buri ku gasozi ndatwa ngo ingengo y'imari yiyongereye ngo ubukungu bwiyongereye kuriya no gutekeneka bya kwiyongera ari uko ibyo bohereza mu mahanga byiyongereye kandi mbere twahunitse inganda zuzuye ibiciro biri kugabanyuka mu gihe ibiciro bizamuka ubukungu ntibuba bwiyongereye ahubwo buba buri gusenyuka na keza batungiragaho karimo karaborera mastowa n'ibyeraga nabyo ntibikera hari imyuzure hari uruzuba rucana hari ikoranabuhanga munsi ya zero hari intambara ingengo y'imari ibonetse bayishora mu kugura ibitwaro bijya kurasa bakabaye bahinga bakabaye bigisha kugira ngo Afrika itere imbere urwari utere imbere abakabaye baba bashoramari bameneshwa bahunga n'ingengo y'imari n'amafaranga n'ibishoro babihungana bajya kubyubaka mu mahanga abategetsi bahunga batorokesha amafaranga y'igihugu ingengo y'imari bayitanga bayisahuranwamo bayiba bayijyana mu mahanga bayita GDP embezzlement iryo nyereza ry'ingengo y'imari bakajya gushora imari mu mahanga aho gushora hano ibyo ntibyatuma ubukungu buzamuka ahubwo byatuma ibiciro bizamuka abahanyanyaza babakire bakajyana nabwo nabyo abakene bakagwa mu cyobo njyakuzimu njyabukene karunduza kabomboza birumvikana umusaza barafinda se kikubo Fred ndaje mbaganga hurira ubukungu bw'igihugu nzana made in Rwanda wari wasobanuye made in Rwanda ni ikintu kigomba kuba cyarakozwe n'umunyarwanda nubwenge bwe inganzo gakondo kanani y'abanyarwanda shingiro apana made in from outside urugero tugahinga ipamba ku butaka bw'u Rwanda tukayitunganya tukiyubakira inganda tukayitunganya tugakuramo amavuta tugakuramo nibiryo by'amatungo nibiryo by'abantu birumvikana tugakuramo n'imyenda iyo myenda twamara kuyitunganya tukayidodera mu Rwanda nibyarahani bikabanyarwanda nubikoza ari umunyarwanda nashaka he n'umunyamahanga akazi ariko bikorewe mu Rwanda byaratunganyijwe n'abanyarwanda ubwabo ubwo bumenyi bubapfupfunyukamo budapfupfunyutse mu munyamahanga umusaruro ukiyongera indodo zose bigakorerwa mu Rwanda uwo mwenda ukawugura labo mukandara urukweto ingofero amarinete n'urushinge n'igikwasi n'urwembe bikorwa n'umwana w'umunyarwanda ni modoka ni gari ni cyarahani radio televiziyo birumvikana kamera na flash na memory card ni kijigo cyabyo birumvikana aya makayi akorerwa hano mu Rwanda n'abanyarwanda bakagera ku rwego rwo gukora ikaramu ninde mu professor wiza kaminuza hano mu Rwanda ushobora gukora ikaramu yandikishije kuva muri primaire ndababaje ndi perezida nyaperezida ninde mu professor engineer mu Rwanda hano ushobora gukora urupapuro nawe bityo rero mwarimu mpuzamahanga nzanye ikosora nzanye kipe y'abayobozi nyabayobozi bakataraboneka tugiye gukora imirimo y'igihugu igihugu cyungutse umuyobozi mukuru perezida nyaperezida wakataraboneka perezida nyawe utaryama mu masaha 28 umwanditsi w'ibitabo mwarimu mpuzamahanga uzanye ikosoro uhangayikishwa n'ubukungu bwo mu mutwe aho guhangayikishwa n'ubukungu bwo mu nda cyangwa ubwo mu nda kubategetse ahubwo tugahangayikishwa n'icyajya mu nda y'abaturage abategetsi nibashaka bananuke abategetsi nibashaka bananuke ariko abaturage babyibuhe bakore kinyuranye aho kugira ngo
bakeneshe abakene kumubiri kuri housing barinde barwara bwaki bananuke bahombe banahombane habyibu habategetse ahubwo hananuke hahombane abategetse izaba ari siporo nziza birumvikanye made in Rwanda rero iyo small size zaba nayo ari made in Rwanda aho kugira ngo barije bituma babyibuha abaturage bitirisaze mu maso ivyo ndabyanze umuyobozi nyamuyobozi araza baho umurongo umwe ugororotse ndahetama barafinda Sechipo Fred umunyapolitike mwiza wa mahoro mpuzamahanga muzarebe ku isi yose ufite ikarita service card ari perezida hano kuri isi muzamuntongira gatoki uyu ni perezida w'ikinyejana cya 2021 n'ikinyagihumbi cya kabiri birumvikana tuzanya amateka ikosora mu ntangiriro z'ikinyejana n'ikinyagihumbi hari ibintu bishasha bivuka buri kinyejana n'ikinyagihumbi baratwiteze rero kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ndumva byose tusa nk'ababihetuye ibyabaye nk'ibitegurirwa hano keretse ibindi bibazo none bya kikawaidani ya ibindi bibazo rero turakubaza abantu bakeneye kubona ubu bumenyi ni iki uri gukora kugira ngo ibi bintu binajye hagaragara birumvikana uri mwarimu mpuzamahanga koko munyamakuru mbaye nkushimiye umubavu TV online birumvikana ubaze ikibazo cyiza hakorwa iki ndimo gukora iki nkuko nabisobanuye haruguru hari asinyiryama amasaha 28 ngisomero ry'ibitabo ry'abakiri bato ndetse nabakuze nakubwiye nge nigisha umuntu uri munsi ya zero akarinda ajya ku gasozi ndatwa umusozi Kilimanjaro na Himalayas umusozi muremure ku isi ya Rurema usangwa mu Buhinde birumvikana kaminuza na isobanuye yanzanye kubaka mu Rwanda y'ururimi rw'icyongereza n'ubumenyi rusange nze nubake kaminuza yindi yigisha ikinyarwanda hari izigisha abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abanyamahanga bazashaka kwiga ikinyarwanda baze bige baminuza hanyuma ikinyarwanda kizakure bamukera rugendo hafi na kure kijye kigenda kivugwa ku rwego mpuzamahanga nicyo kinzanye nzacyandikishe no mu muryango wabibumbye nk'ururimi mpuzamahanga nicyo kinzanye ekende cyanzanye kugira nkorera abanyarwanda no kugira ngo nzashobore gushiraho ibintu byose bishoboka abantu mbigishe kuvumbura bitandukanye no kuvumbukana amasaha 28 basimburane mu kazi nta kuruhuka uruhuka ujya mu ishuri n'abakuze bose ngiye kubamanura mu ishuri kuko yushaka bahanga urabategura yushaka pipini yushaka ishamba ntutegura pipini ye bityo rero ntabwo wabona ishamba ntiryakwikubitaho ryaba ishamba giriterano cyangwa karemano riza kubera impamvu ibyayahembera ngeze guhembera abanyabwenge intiti abahanga n'ubuhangange bwabo abafite impano zitandukanye mbateze imbere mu mpano za hanyuma Imana izatwishimira Imana izaduhembera icyo birumvikana made in Rwanda izaba ariyo.